kabiri yari umukristo icya gatatu yagira kumufura kurusha Dawudi icya kane yaraducumbikiye icya gatanu akunda umutsima icya gatandatu akunda indogi na Dawudi icya karindwi aricyo cyane icya nyuma akunda Yesu ishaka si byo se mushaka ntabwo byuzuye ntabwo byuzuye icya munani yarankundaga icya cyenda yakunda karo bakazana ji ukamwima ugiye mu kihe gihugu Australia wambaye ishati nziza aho wambaye kirato cyiza wambaye neza no kira kirato kurira imisozi dusenga bohereza ibintu tubifata none ubu byashize perezida aragiye yego cyane none perezida wacu turarira amarira y'ibyishimo ngo umuntu ajya yishima hari uwishima akarira hari uwishima agaseka perezida wacu rero turamukunda umubyeyi mwiza yatubereye umugisha nk'abanaziri yatuyoboye neza kuyoboraga abantu urubyiruko nkatwe turagoranye ariko yarihanganye araturera nk'umubyeyi ntacyo atadukoreye nk'umubyeyi niba ari amata twarayanyweye niba ari ibyo twarabiriye perezida niba ari ubutumwa bwiza yarabutwigishije yatwigishije gukundana yatwigishije gutanga yatwigishije agakiza yahoraga dushishikariza gusoma Bibiliya ubu ngiye maze kwiga Bibiliya kubera perezida ati yaduhaye disipurine nyayo rero turamusezeye yaranazituguriye ngiye kwa ubu yamuguriye Bibiliya nanjye yanguriye Bibiliya hari aba yagiye agura Bibiliya rero perezida ugende neza udusigiye umuco mwiza kandi tuzagusebya gusa aho ugiye uzakomeze ukorera Imana n'urwo rukundo uzarugumane kandi ugaruke vuba cyane natwe tuzagusangayo n'icyo uzamwibukiraho yakundaga gusenga twageraga amateraniro ya nijoro akararamo tukaradusenga yakundaga gusenga kwa ikindi nzamwibukiraho ni ukuntu twakosaga akaduhana yarakaye ahasi kurira atabashije kudukubita ikindi nzibukira kuri perezida uyu museka ni ukuntu yadukaniraga akanyenyeri perezida ikindi nzamwibukiraho ni ukuntu yagiraga gutya intoki ze mwagiye mureka ibyaha perezida neza turakunda umusaza mama Joyi na Joyi turabakunda n'umugisha wacu fotora rero ese nawe uri umunyamakuru ushaka oya reka ifoto wawe nayo ifoto wari ufashwe sori ngaho bakureke kandi irahagana he hano ngurira hano gusa abo rwamujije twagize